Mana yanjye, koko koko n'uyu muruho abakozi bo mu rugo barushye. Naje mu kazi ko mu rugo ngashaka, nari nzi ko ari ingenzi mu buzima, ariko nyine nta kundi. Si imyenda yose kuko ndayirangiza koko. Buhoro kiriya gikozi noneho. Joyeuse se? Ese Joyeuse ko mba mbona? Umva, ni ikinebwe. Ubuzima bw'isi ni amayobera, oh. Oya, nawe wamenya ibyawe, yeah. Niba ushaka ko babimenya, yeah. Koresha ibikorwa bizivugira, yeah. Bizivugira, yeah. Bizivugira. Mbega ukuntu kuba umukire ari byiza wenda! Umugati, amata, ariko we ko hari ukuntu abakire bajya bicara, nanjye wabyicara. Ariko abanze ndebe, ariko nyamara akazi ko mu rugo kajya kaba keza, bicara gutya. Ese, kwirinda. Karame mabuja. Joyeuse, ntabwo wumva? Ariko wa mukobwa we, usigaye ugira agasuzuguro. Igihe naguhamagariye ntabwo wumva. Mabuja, nari ndi kukwitaba. Ariko wa mugani, ibisa wabihawe nande? Ese ntabwo nemerewe kurya? Wabihawe nande? Ninde waguhaye uburenganzira bwo kurya umugati? Naje ntabwo nemerewe kurya. Birigaya. Sinakubwiye ngo uzabe uteka ibijumba n'imyumbati ntibiri hariya? Nanjye nashakaga kuba umukire. Kuba umukire? Akazi ukora ntabwo ukazi? None se ntabwo njya? Nanjye ndi umukire. Uri umukire wa hehe? Ari njye nawe, ninde mabuja? Ni wowe mabuja. None wihaye itegeko ryo kujya urya umugati ryari? None se ko ubizi ko aribwo nkigera muri uru rugo, kandi na nkaba nabonye umugati mu Naguhaye ayahe mategeko? Naguhaye ayahe mategeko? Mabuja, nanjye nashakaga kuba umukire. Aya mata. Ubu mukorera iki? Abana banjye babura icyo barya ngo nishege kuba mabuja. None se Nshaka kuba umukire. Mabuja, none ko muri abakire, ngewe ntabwo mwajya mungura nanjye umugati nkajya? Oui, chérie. Fresh man. Ubu ngubu uri hehe? Umva, nicaye mu rugo man, naringize amahirwe mama yaragiye, ubu nabuze n'umuhungu we nutsohokana ngo ajye kuna. Umva shu, hari boro itwika, hari hoteli itwika, umva hari umuchéri wa mu diaspora wawe. Umva chéri, none se wambabaye ukanjyana we? Njyana nyine mana, umva naringize amahirwe mama aragiye, hasigaye icyazamu cyonyine, nta kintu cyantwara. Umva, mbabarira nubwo bambujije kugenda, ariko umva twagenda ntaribi pe. Ariko ufite ibiceri cyangwa ufite umwana uragutamo? Umva, haraza. Wow, cyaza kabisa. Umva, ndumva narahaguruka nkitegura pe. Mbwira njye mpite ndohamo agakanzu keza nyine k'amasire, ubundi nze twigendere. Ntabwo uri mu mihango? Yego ko mana yanjye, toka satani, ibyo bintu Imana yaranabidinze. Muraza kuryamana? Umva, abantu b'amasugi nibo bakiyijyamo, ngewe sindi isugi, urabizi wa mukobwa we. Umva, ahubwo mbwira niba ufite gahunda ngenze tugende mwana. Mu minota 2. Umva, noneho ndatse waraye. Umva, nari nabuze umuntu nsohokana nawe, ndicaye ndi kwibaza. Noneho wa muhungu nawe dukundana, umva, amaze iminsi isumbaza ibyo, niba yarabuze ibiceri, ubu nawe ngiye kumukwepa. Amajoro mba naraye kugira ngo ibi ngibi biboneke. Mubo ntekereza babirya, we ntabwo urimo. Mabuja. Uranyumva ne? Umva nkubwire. Basi reka mara ibi ngibi maze nari. Ahubwo nahita mbimena kugira ngo. None se urabimena kandi mbikeneye kubera iki? Uzajya unywa, dore hariya hari robine, aba ariho uzajya ujya kuvoma amazi unywa. Zongera kubona. Ese ubundi imyenda naguhaye wayifuze? Eh? Imyenda? Mm. Nta myenda mwampaye, nta myenda mwampaye we. Nta myenda wigeze ufura. Nta myenda mwampaye. Igihe abandi baba barangije gukora, bakubwiye yuko akazi ko mu rugo ari ukuza ukicara. Ntabwo umuntu aguha amafaranga y'ubusa, urumva? Ihute ubundi iyo mvuga rimwe, kabiri, gatatu, ntabwo bawumva. Wambabariye, wambabariye, urashaka Se kuki ngabite zamu? Si uyu nguyu nawe yafashwe n'ibiki? Kanasura. Nose mu kazi bakuzaniye hano, bakuzaniye n'akazi ko kundinda? Nyoko yarambwiye ngo ntuzongere kuva hano, ariko ntabwo wumva, wajya utekereza kare. Kuva ryari bakubuza bakubuza Nyoko yarambwiye kunsohoka njyewe? ati Mutesi ntazosohoke hano, ariko Nyine ntabwo kuva wumva, ryari mu wumva. kazi we bakuzaniye kurinda hano, bakuzaniye kundinda? Bakunzaniye kuwurinda hano. We, hano ni kwa Urumva dadi, nta soni. witonde. Ibyo ntabwo bikureba. Ahubwo Hano ni kwa Vuba nkubwire, guma hariya, guma hariya, guma Okay, hariya. man, reka nkubwire. Ugiye he? Uri kuva hano ujya he? Ngiye aho Reba n'ukuntu Imana wambaye, ireba, reba uri n'ukuntu wambaye. kurarindiriza amasaha, wirinda. Nyoko ntabwo ari umunoza Zamu waretse w'umunyamasengesho wowe. kuninza, man, munyamasengesho ibyo birakora. Nyoko ni umurokore, genda ubanze wambare neza. Genda, Man, genda. ngenda kubwiye ngo Reka wininza. n'isoni uraza. Reba iminota irimo irancana, waretse kuninza nkigendera. Ubundi ugira ubwenge, wajya utekereza ubundi. Se man, iki gihugu naho cyanywera ihe ugashaka tabi? gusohoka. Zamu, ndeka nigendere. Nkubwire. Urakubitirwa Umva hano. nkubwire. Urakubitirwa. Uranga ko ngenda, iminota ikancirana, noneho nta nubwo uzongera no kunywa Ugiye icyayi, ujya he? no kurya, nta nubwo uzongera kurya Akumva abana. nkubwire, ariko urukundo siko ubaye inshinzi nyayo. Ariko uzi ko umaze kwigira umwana hano we, eh? Ku buryo umaze kumfata Uri umwana wa nkaho hano? ni igiporoporo cya hano. Nyoka mpemba ye, ntabwo ari wowe mpemba. Araguhemba nyine, umaze kwigira umwana wa hano. Yego, Mutesi ntiyasohoka, ibyo birakureba. Nyoko yarambwiye Mutesi ntado. Babarira ureke, man, wituma iminota Wibuka muri incika, sante man. yagukoreye ejo bundi, akubwira ati renga renga. Umva, baranampamagaye, waretse gutuma iminota incika. Akumva nkubwire. Mwana we, ariko ndumva nanashoboye kangire vuba batanyirukana, nayo nari mfite gukorera nkayabura. Gusa abakozi bo mu rugo twararenganye pe. Cyane rwose. Mwana, umeze ute? Ndameze neza. Ako chéri, ko wabuze? Ntabwo se ubu narabuze ko ma nyine njya mu kazi mu gitondo cya kare ukiryamye, nkagaruka none waryamye, nyine nibyo bituma mbura tu. Yesu we sha, uzi ko numva nkukumbuye. Nanjye mba nkukumbuye ariko. Umeze neza se ku kazi, urabona biri gucamo? Sha, biri kugenda, ariko nyine ndabona ari danger. Gute? Nusa akazi nzinduka mu gitondo, nkongera nkataha mu ijoro saa 3:30, saa 4. Ubwo se urumva wowe ako Akoze kazi? Ko nkwiye kugushakira akandi kazi. Wampindure se akandi kazi, kuko ari rwose mbona kamvura. Rwose nanjye iyo hashize iminsi 2 nakubona mba numva mpangayitse, no kuguhamagara kuri telefone kugira ngo uzayifate ntibyoroshye. Wayifata ute se n'abantu baba bahari? Bose abahari, abahagarikiye. Cyane, ni ugukora nyine kureba ku jisho tu, ariko ibyo tubyere by'akazi. Mazima, ubundi amakuru? Sha, amakuru se ni buhoro, kiriya gikozi noneho nazanye. Juwayeze se? Ese Juwayeze ko mba mbona? Umva, ni ikinebwe, kandi umuntu wari wamundangiye yambwiraga yuko ari umuntu uzi gukora, ariko reka Umunebwe? Umunebwe, umubutaba. None se ko yaje gukora hano yahazanye ubunebwe? Reka nkubwire ejo ukuntu byagenze. Ejo nagize gutya, mbyutse nko mu ma saa 5, nsanga yiteretse icyayi. Icyayi? Cy'amata. Yiteretse imigati. Cy'amata? Aha nta mukozi wemerewe kunywa icyayi cy'amata, byumvikana, mangira ngo urabizi. Suzi yuko namubwiye ngo azajya arya imyumbati n'ibijumba. None byari Ngo byashize? byaramunaniye, uzi yakoze. Byaramunaniye se hano iwabo se arya guhagwa. iki? Iwabo arya iki ku buryo avuga ngo ibijumba byaramunaniye? Mwana wa, ubu narumiwe, narumiwe. Naramubwiye nti: "Njyewe reka mubwire, nkuhaye iminsi 3, ubwo bunebwe bwawe nutabugabanya, kandi ibintu byo kwirirwa wivugisha ngo ibijumba byarananiye, uzahita usubira iwanyu mu cyaro." Mana yanjye, koko koko n'uyu muruho, abakozi bo mu rugo barushye. Naje mu kazi ko mu rugo ngashaka, nari nzi ko ari ingenzi mu buzima, ariko nyine nta kundi. Si imyenda yose kuko ndayirangiza koko, n'icyayi bataretse ngo nyimwe ngo nyirangize, nta mbaraga mfite ngo ndarya ibijumba. Uzi ubu ndafura kuko nta mbaraga, ibi byenda byose ndabirangiza. Mana koko tabara, tabara abana bawe Nyagasani. Mana, twereke impuhwe zawe. Abakozi bo mu rugo baragowe, ni ukuri, ni ukuri rwose baragowe kabisa. Mana dufashe, iyi myenda yose. Se uriho akanyamasyo muko, uriho akanyamasyo kuva mu gitondo kugeza aya masaha n'iyi imyenda ibiri ukiri gufura. Mabuja, ni myinshi kandi. Ariko ubundi nzakugire nti, nzakugire nti? Ndashonje, ntabwo watumye ngo icyayi ngo nyisoze. Akira, genda ujye guhata bino bitoki, irukanka se, se ndi kubwira, akira. Basize ndabiryaho. Nakubwiye ibiryo uzajya urya. Mabuja, ndabiryaho. Ariko reka nkubaze, iyo umuntu yitonze nibwo mwumva yuko ari ikigoryi. Ngize no kuguha ibinuza ibitoki ngo umakire, mubwiye ngo nawe witekere imyumbati n'ibishyimbo, ngo none ngo urarya no ku bitoki. Ariko mabuja. Ariko kuki wishyira ku rwego utarageraho? Urwego rwo kurya igitoki wari warugeraho? Ni uruhe rwego se basi ngo nzarwurire? Umva, banguka. Mama we! Akira, akira, wogeje ibyombo? Nawe ndabyose. Genda uhate kino gitoki ugiteke, uteke uri koza ibyombo, nurangiza uze uri imyenda. Aho uza kuri kundya inzara, mabuja wani. Ako ni gute mvuga nawe ukavuga? Nta mbaraga mfite. Ni gute mvuga nawe ukavuga nta mbaraga ufite se? Sina. Usanze uri kubyaye n'imigati. Nazo watumye mbiho. Ariko se wajya ureka koko? Ese man, wajya ureba abantu muri mu rugero rumwe? Hano hirya aba batantine benshi, haba abantu benshi mbona muberanye. Wajya ureba abantu muri mu rugero rumwe. Umva mbanze nkubwire. Ubu urabona koko njyewe Mutesi Umva nkubwire ikintu. nakwifata na Jimmy pe. Basi na mpobera se. Se, man, wajya ugabanya agasuzuguro. Umva nkubwire, Ahubwo ahubwo se aya mafaranga uri kunyemerera nutayampa, ubundi si ufite angahe? Umva se, man, kuva na n'umugabo wanjye nta mafaranga mfite. Nta mafaranga? Ariko se Ariko nakumirwa. wajya umenya Mutesi kwinjiza buriya njye ngo ngo iki, ngo naki? Buriya njyewe umva se, Ngo naki? reba mu buriri. Hanyuma uri kumva njyewe Mutesi naza nkaryamira ubuntu nawe. Se, asa buriya ntabwo hari Uzi ko mwiyumva biteye n'ubwoba. Buriya nitugera basi ndishima. Uzi ko niyo yaba ari Nzajya nkuha umukozi wo mu n'urushu rugo ujye hanze. atakwemerera. Nzajya nkuha n'urushu ujye hanze, man. Njye hanze se? Ubundi kuva kera utaraza ntabwo nagendaga. Wagenda. Kuva kera utaraza wumva ko natagendaga. Mama yarambwiye ngo nkugumane. Umva, yaramaze mu kazi ushinzwe, ntabwo nshinzwe wa muginga we. Umva man, reka nkubwire, please, wituma nsembuka man. Nje nishimye, umunsi niriwe nishimye, wishaka kunzamurira isukari. Ako se ugira isukari wa mukobwa? Man, reka nkubwire, n'undi Ese ubwo munsi, uhagaze gute n'undi koko? munsi, n'undi munsi. Uri kuza ku buryo uri kuza unyikaraga nanakureza N'undi ingwate. munsi mu bantu uzajya Ah, umenyera. uzi ko nakurega kuri nyoka Nkubwire. akakubita. Ahubwo wenda kubwira mama, ndabwira mama ko washatse ko turyamana. Mbe si n'umwana umwe, ahubwo umenya ari wowe urasa n'indayimuteye, mwana wanjye. Muzima, ubwo urumva wenda n'abakozi bahari hirya baturanye, duturanye hano muri karitsiye. Kandi koko nkajya numva wa mukozi wa cya gipangu mbona bakururukana bakururukana. Hano hirya? Hariya rwose kwa Manuel. Oya da, ibyo se bibaho? Umva. Ku buryo Joyeze yifata akava aha ngaha akajya muri kiriya gipangu Iyo gukoramo iki nkumye se? ku muhanda buriya hari igihe ngenda hariya nkacunga nkareba ibyo arimo. Oya, ntabwo bishoboka, uri kubeshya, ibyo bintu ntabwo yabitinyuka Joyeze. None se reka nkubwire, naramucunze ejo bundi nyine ari munsi ye, mbona ari gucira. Aciragura? Afite ibimenyetso nk'ibyo. Yaba arya itabi se? None se reka nkubwire, Umuntu ahera ku wa mbere afite intege nkeya. Igihe cyose. Ashobora kuba azicara batamuzi. Najya kubona nkamucungira mu idirishya nkabona arasinzira. Karabaye. Ahubwo ikintu gihari, tugomba gutesitinga neza tukamenya nimba Ko ndahita mwirukana. None se abagikora cyangwa uruko akazi? Amwirukana. Akazi ntabwo aba kikaba. Icyamuzanye ni kimwe, ni ugukora, nta kindi cyamuzanye. Nimba atagashoboye akazi, nafata inzira asubire kwa nyina. Rwose. Aha si iwabo. Njye rwose uriya Ntabwo muntu dushinzwe gufasha wamumaye abatishoboye. Uriya muntu wamumaye nda, umva, ahubwo se ya telefone yanjye, uretse ndareba ko nyifite nimero ze, ni uguhita mubwira ati umukozi wampaye. Ese twashatse umukozi w'umuhungu? Nawe rwose aho ngo urarengera ibyo ntuzakazana ibikobwa, dushaka umukozi Nanjye w'umuhungu. Aho bigeze ndi kubona abakozi b'abahungu b'abakobwa bananiye, sibyo? Icyakora ngiye kubitesitinga neza nk'ibyumweru 2. Ni byinshi. Nanjye narabyaye, ndabona nzi ibimenyetso by'umugore utwite. Njyewe umuhungu Njye mbibona neza. Asama wakitonda ukamubwira. Ahita agenda. Umuhungu piho gake, mufate mubaze yego cyangwa we, ambwire rimwe. Akoze. Ndakwereka ibyo mukorera, urabizi. Njye nabanje kureka. Wowe ugira impuhwe za kibyeyi, njyewe se? Nabanje kumureka ngo ndebe. Kumureka se kubera iki? Umurekamo iki? Aha yazanywe n'akazi, ntabwo yazanywe no kwirirwa yicaye, yirirwa abunga. Noneho imyenda yawe namuhaye Uzi ko yakomeje umupira. Ubwo ushaka ko tukwirukana tukazana undi mukozi? Yumva ntubimubwire. Ndabimubwira Jimmy, ndabimubwira. Waje uri umwana witonda, none reba ukuntu nta by'amabanga. Waje uri umwana witonda, none reba nangiye kujya nzu ukanangira. Manza unyemerere ko nijya nsohoka uzajya ubyemera. Naribi nzajya mbyemera, ariko nyine Siwumva se? Undi Mbese mpande. kujya nyine ngo ngwino tujye iwanjye. Jimmy, reka mubwire, wizanamo akamenyero, wizanamo akamenyero man. Kuba nkwemereye ko Basi, umunota narabivuga ntabwo umunota umwe. Umunota umwe iki? Sinikuburiye rero ko n'imboga yasaga bajyana abantu bahaba barahimutse, ariko ndamwereka, ndamuha isomo, icyo bise ikigo. Yesu we, ubu ndi kugenda gutya mabuja, noneho nari bumerere nabi. Jesus. Mu gitondo wabonye mwihanganira, none usigaye ufata inzira ukajya kuzerera. Mabura umukobwa wawe yari yantumye, yari yambwiye ngo simbikubwire, yari yantumye. Yari yagutumye iki? Eh? Yagutumye iki? Yagutumye hehe?